Ibyo byo kubana ntabirimo, ibyo byo kubana. Ndebera byanabaye. Mama se yabyaye ikigoryi ngo yarabyaye. Ushaka kuzabana n'uyu muginga atari yangu? Awe niwe uri ikibuga se. Ngo ndebera. Gusa ubwo urabona ufite amafaranga yo gutunga mushiki wanjye. Nibitari ibyo ngibyo namutunga. Aka kamoto kabaye imbabura. Nese urayifite ukazi Manda. kufuhira. Umeze fresh se, chéri wanjye? Sha, meze neza, ntareba. Ko muri iyi minsi nari ndi kugukumbura, kubona ni siko wabaye nk'amadolari. Cyane, ntabwo nabaye dore, ahubwo ikibazo nuko usigaye waranyanze. Nakwanka gushira hese? Usigaye waransimbuje Sandrine. Wapi Se wabo. n'icyo ndushye buriya. Ufite mushiki, imba ari mushiki wawe, imba ari musaza wawe wakotoye. Gute se? Nese uzi ko yanampamagaye akambwira ngo kuba nkuvugisha urashaka iki? None se kankubaza, ukunda njyewe cyangwa ukunda musaza wawe? Nese aba nkubita ibigambo bitari sawa ariko. Bikagutwara iki se? Umuntu umusheri wanjye ntabwo nese ubwo ubwo duhora nzamwiyama. Menya ko urukundo rwihangana ibintu byose, mwihorere, genda gukunda ibya musaza wanjye ntabwo bikureba, uriya ni umusaza aba yanyweye ibyeri. Sandrine, uri kumbwira bari babakubesha mwana. Ntabwo bambeshya, kandi imyaka tumaranye uba uyizi. Biba Wumva byose. narabonye umugabo, none urimo urandindiza amaze gukurira iwacu. Reba imyaka 30 ngize nkiri umukobwa hejuru yawe. Ariko ugomba kuntegereza, ni ibisanzwe. Untegereze nzambuka wa musoni. Oya. Twiganye primaire, twiga secondaire. Anje cya kisore cyagarutse se? Ni uyu nguyu musaza Musaza wawe. musore akorera uyu musore ni uw'inyatsi, igihe yagutereteye akaba atari yangura akantu nk'ayo musaza we. Eh? Mfite ikibazo cyo kujya mu mago, nawe Mwahagurutse gukenera maze akantu. nicaye. Wagiye ukora, Mwahagurutse- ntabwo uzi gukora, nta mbaraga ufite. Mwahagurutse Nanjye- Ubwo byaba bigambagira Nawe mwana. ujya hirya. Ya, icara mushiki wawe, icara, icara, icara. We yicarire, ariko buriya agira amagambo menshi uriya musaza wawe, sinzi Nawe impamvu. nsubiza ikibazo nkubajije, tuzabana ryari? Mbirimo, ariko si ubizi. Mbirimo, mbirimo. Ah, ibyo byo kubana ntabirimo, ibyo byo kubana. Ndebera Rwose. byanabaye. Mama se yabyaye ikigoryi ngo yarabyaye. Ushaka kuzabana n'uyu muginga atari yangu? Awe niwe uri ikibuga se. Ngo ndebera. Gusa ubwo urabona ufite amafaranga yo gutunga mushiki wanjye. Nibitari ibyo ngibyo namutunga. Aka kamoto kabaye imbabura. Nese urayifite ukazi Manda. kufuhira. Tugeze hagati, ntabwo Ndebera. Ntabwo mukugura uzajya gushaka abagore bakiyamye wa kibuga we. Ndebera kweri, buriya ni biriya nese buriya bari gutekereza iki? Mama. Azakwiyongora. Uramwihorere, nsubiza ibintu nkubajije, uriya wahazi ubundi se wamuguriye akantu? Akantu k'iki se? Aba nagufurira kuriya nk'azakwirongorera. Muhiye moto tuba tubangamiye, twigere mu byacu. Ntabwo nayimuha igifite kode imeze kuriya. Neza azagukunda, ubundi agukuyeho iki nkawe? Nese Mu ushaka myaka 10 tumaranye nta nubwo urangurira nawe biti naheza ngo Mwave ndagukunda. nkikuburire, mwave, mwave, mwave reba nk'uburire. Bwa busazagira. Ahubwo se mwave nkikuburire. Nese ubwo ugamije iki muri ubundi make? ngaho buhagi buhazi uruduwiri ni. Atari yangurira akantu ntabwo nzabyemera. Nese yakujya nzagukorera iki mushiki? Mani- Hasi uzampa iyi moto nanjye njye kumugura. Nyine uzayifate Subiza. uzaze Uko nkubaha nkwikubitire. Uzaze nyiguhe. Wese natagikubite ma. Hajya ngo tuzabana ryari? Si ubundi nkawe, ubundi nkawe wibaza ikibazo kimwe, sibyo? Yes. Ubundi ibintu birimo cyane nta byirimo, tubivemo. Mbirimo, ahubwo ni no kugira taki. Urabona undi mukobwa mubi kujya nawe uri umugabo se? Oya, kandi nakubwiye kuri Uyo Noheli. ngutegereza imyaka cumi Kandi n'itanu yose. nawe unteze musaza. Uretse gato, uretse gato, uretse. Mva musore, nsomera ahantu ntabwo Ubundi ndi iki gushobora ni gusoma tuno igiki? tuntu. Nesi waguze mashini utazi gusoma? Ase wowe uratereta mushiki wanjye nkubwire ngo nsomera tuno tuntu. Nesi ibyo ni ibyo uri kumbwira nsome ni ibi? Ase cya kimoto mwakishirize none? Moto ni iyawe se? Agiye Bayijyanye. kugihisha. Okay, nsomera kano kantu bigira inzira. Oya, ntabyo ndi gusoma. Mushiki wa uteretanwa n'ikisore kitazi gusoma. Neza nshaka bazi Gira gusoma. aka kaguru gutya se basi. Fasha gato. Nesi mbaye imeza Fasha. mani. Mani Ase, ntabwo nyine wamfashe bazi gute? gusoma, wamvuye impande nkawe ushaka. Mushiki wanjye nkakurebera umusore niba bishoboye. Nesi Ntabwo nshaka bazi gusoma, sinabikubwiye. Umusaza wawe afite Musore, ikibazo. Wakwishinga iki gikombe. Ahubwo sinjye Buriya, umva. Ase wa. Ntabwo naje kuganira nawe mani. Ntuzi. Ibibazo Nzakwicira bageze umenye. mushiki. Nzakwicira umenye. Oya, mureke, ariko afite Ma! Ah, nawe ndakwiyamye. Ngiye kwakura mawe. Mama. Nyoko se arangiye. Ma! Ko nawe ndamwica. Mbere ngiye kuzana mawe, uretse urabibona. Uretse. Mani ubundi Ashaka ufite ikibazo. Undi Nushaka musaza wa- uragenda. Sibyo? Njye heza. Oya. Uretse rero. Uretse. Ma! Ma! Nese mani nkabona uriya musaza wawe uri guhamagara mama wawe, mama wawe araza nkubiteye, biragenda bite? Shakira ni ikimera cyiboye kiracyabuze ubwenge. Ndebera kuba ari umuntu w'umusore cyahari se wamenye ibyo. Ushobora birajya ubireka njye icyo nshaka ni ukuganira. Ngewe nshaka ijambo ryawe rya nyuma uvuze. Ma ngandebera ibintu ntende kukubwira do. Ako Anje bari nawe kumutereta. igiti wagize Ngandebera. impande. Ndebera nawe. Ndakwiye. Njye ntabyemera ariko. Ntukagire Ase, uransuzugura. Ma bari Ariko kumubwira wa ukuri. muhungu Bari wajya kumubwira ureka bagatereta mushiki wawe, ntabwo Ubundi yuko sinigeze. yakuzoya. Mba nkubwire, uyu ni mushiki wawe, amaze kuba inkumi kandi nkeneye umukwe. Umushyigikiye amabi yana. Oya, reka Eh, reka bamuterete. Bagiye bakugira Reka inama ariko kimutere inda, reka kimutere inda ndabaye. Oya, uyu nawe ni umukobwa mukuru. Wajya ugabanya itiko. Umva mukobwa wa. Mani, bwira uriya muhungu wawe amenye ubwenge cyangwa njye nzamwice bamfunga. Icaraho ngaho. Uyu uriya ni musaza, uramuzi, urumva agira itiku. Afite ikibazo. Umva wa mukwe wanjye, nawe niba ufite gahunda ariko yo kumbera umukwe, Njye ntawazi. wihanganira ibibaye aha ngaha. Uyu mukobwa wanjye rwose umuterete, nta kibazo, warakuze. Uriya ni musaza we, aba ashaka itiku. Ugarutse aha ngaha kugira utariko. Hasi. Ntabwo ko mushiki wawe yakuze. Wemeye kwitegereza uteretere umukobwa. Oya, mureka muteretere, uyu ni inkumi. Oya, Mbese ntayari nta yakura, ntayari yakura. Oya, Mbese mureka ngo muterete. Azaterwa n'undi muntu ufite amafaranga. Uyu nguyu koko. Uyu nguyu se urabona nta mafaranga? Mbese nka kugeza aho ngaho afite akandi. Bari kukuvugira. Ejo bundi nikimutera inda utazambwira ngo Oya, mushiki wawe mureke, genda genda. Oya, genda, uri inkumi, icyo gukora urakizi. Nawe wa musore, ntuzanyandarikire umwana. Oya, njye nta kibazo, ahubwo ni uko uriya mutipe sinzi ikibazo aba afite mu mutwe. Mango dakanya twigane. Ngo nimuganire, ubwo uraza kumbwira icyavuyemo. Ariko wihangane, uriya muhungu wanjye nawe ameze nk'umusazi. Umukobwa wawe ndamukunda ntawasi, kandi cyane ko umugira umugore muri iyi minsi. Sawa, nta kibazo. Sawa mama, urakoze. Ariko bwira uriya muhungu wawe areke kuba ikimara. Ndamwiyamye ntazamwica. Afite ikibazo uriya mutipe kabisa. Mani, mwihorere, reka nkubwire nawe sibyo. Si bakuvuganiye iburetse sha. N'isi n'igiki. Mani, uwo mutipe mwihorere, afite ikibazo mani, mwihorere. Gusa Nawe nyine twumvikane ibintu bizima sibyo. Turi mu kwezi kwa 10. Mfite amezi 2 gusa. Mbaye ntaraba umugore sinzabura n'untera inda ngo mbyare birangiye. Sinabikwijeye si ko ari kuri Noheli. Bya bindi byawe kandi akantu ka Sandrine ntabwo nakwibagiwe. Sandrine, biriya ni ukukubeshya njye. Nzakunigana nawe urabizi. Ahubwo tugende umerekeze kuva mu mababi nawe, ariko uriya mutipe we nyine mukomeze mugire inama tu. Uriya ni umusazi, mwihorere. Ngo tugende umerekeze, turi kumwe hano, tugende turi no kubiganira neza. Ase ubundi nkawe nta n'ikintu uba wazanye kwa nyoko, ubundi bakubaga. Hasi ushaka.